icyambere mama yari umudozi ariko nawe iyo mashini kugira ngo ayibone byari ikibazo tukajya turya ari uko yadoze akabona iki ikiro kitaboneka agataha akaza tukaryama imwe twararyamye neza bucya narembye beze umuntu urwaye malaria y'imisazi kandi ndwaye inzara hanyuma mama sinzi aho yakuye amafaranga imvura yari iri kugwa nyinshi nyinshi cyane araza ateka umuceri ikiro yari njye na mama kuko ukumva umubonaga na gucya uyu si unkurikira hagati yanjye nawe hari abandi bana babiri bapfuye bari kuba ari abasore ari abagabo nabo nyine ubwo ni cyo gihe cyabo ni cya gihe nabo barangije urugendo rwabo ubwo nari ndi na mama twenyine inyuma y'ibyo byose bibaye ariko yarabuzanye wa muceri awutetse arambwira ngo ihangane ubyukurye ndi ikiko cya mbere numva numva ndashaka ikindi ndi icya kabiri numva birajyamo ndi icya gatatu ndakora nshobora kuba nariye nk'imusuniro urumva byari inzara icyo nshaka kubabwira ni uko aho wanyura hose ari uko uzagera ku kabaho ariko kandi ikindi nkundira imana ni uko imana ijya ibona yuko ibyo byose nubwo twabinyuramo hari igihe kiba kizagera nayo ikakunezeza ubu urabona mvuze ibyo bihe twanyuzemo ubu mama si ibyo akirimo papa si ibyo akirimo igihe byari bigoye yuko ushobora no kubona n'icyo turya ndetse n'icyo twambara sinzabyibagirwa kuko rwose mama yajyaga gutira umwenda wo kwambara kandi urumva ko twari turi mu gihe kibi ndetse nanjye ye uburyo byabaga ngombwa yuko awuntirira kugira ngo nanjye ngombwa mbese tubona ukuntu wagaragara mu bandi ariko ibyo byose ari wabyihanganiye ari nanjye narabyihanganiye muramurabaza abana n'imayibobo nyinshi ziri mu muhanda kandi abo bose baba bavuga ko ari ubuzima bubi ariko ndashima imana yuko nabwihanganiye abo bantu bo n'umubyeyi tukabubanamo butugoye ko ni imbi bishimishije undi mu wa gatatu twaje mu kibazo niga undi mu wa kabiri igihembwe cya gatatu mu rugo nabwo ubwo ndacyavuga ku bintu bigiye byerekeranye n'imibereho icyo gihe sinzabyibagirwa ku buryo nabwiriwe ndumva twarabwiriwe turaburara bukeye bwaho tugiye kubwirirwa haza abana bo muri karitsiye barambwira ati vuba tujye kwiba ibijumba tujyayo yacukuye nk'ibijumba icumi ariko ntawamfashe bamfashe narabicukuye ndabizana tukajya tubirisha umunyu nyine ukakofatira ijumba ugakoza mu munyu ukarya umva twarabiriye icumi birashira ukarenzaho amazi ndi kuzura ukumva urahaze ukumva ko nyinyuzwe ibyo bintu iyo mbitekereje nkumva mbyibutse nicyo gituma mvuga ngo mu buzima bwanjye simba numva nta kintu cyatuma ntakunda ababyeyi banjye kandi nanjye ubwanjye nkukunze aba bana tuvukana ni ab'ejo bundi uyu nguyu yavutse 2002 uyu ni uwa 2002 uyu yavutse rwose hariho forte bebe hariho ibintu byose nta kibazo amatara yaka we kumubwira ngo abantu banyuze hano ntabwo babyumva hari ibyo bumva ko adashobora kwihangana hari ibyo bumva ko adashobora kwihangana kuko hariho n'igihe njya mbireba ukabona ko muri we adafite ikintu cyo kwihanganira ukubabara ukabona ko nyine hari ukuntu yabayeho yamenyereye niga mu wa kane nibwo nagize imana nibwo nagize amahirwe imana yagiye duteturura mu wa kane tumenye imana iyimurira ikigo imana nibwo yatangiye kugenda ikomorera imigisha n'undi mu wa kane nibwo yatangiye guha papa umugisha abona akazi arakora ubwo bufundi bwe nibwo mama nawe yatangiye kumva ko hari uko ameze mbese urumva ko hari ibintu imana yakoze muri twese nibwo rero nanjye nahinduriye ikigo njya mu yavuze rezidantere yeze rezidantere rero naho naho bamenye umugisha kuko ndibuka ndangiza mu wa gatandatu ariko ni mu wa gatandatu rezonde hari ikintu cyantangaje igihembwe cya mbere nakurikiwe n'umuntu ndavugisha ukuri ariko nari mfite amanota ariko nakurikiwe n'umuntu umwe igihembwe cya kabiri nkurikirwa n'abantu babiri igihembwe cya gatatu mbanza ari njye wamubaye
niho honyine kuva nabo nagize ibyo bibazo ariko ikintu cyaje kuntangaza ari papa yari afite ubwoba bw'amanota nzabona ari mama yari afite ubwoba mbese ubona hari ikibazo ariko ikintu cyaje kuntangaza nuko ari njye waje ndi umukobwa wa kabiri ndi harakubwira ndi umukobwa wa kabiri mfite amanota 8 numva biranshimisha ku rutonde ndiho ndi uwa gatandatu ntareba ukuntu najyaga mbuha nyuma nkumva n'ibintu bitabaho ariko numva ko ibyo byose ni imigisha y'Imana njya muri segonderi ari turokomeye nayo ndayikora n'izi izahoza muri lise abakobwa gusa ari turokomeye ndayikora ndayitsinda nayo nza ndi mu cyiciro cya mbere nyisohoza ntabwo ndongera nsubira izaza nkuko numvaga ariko bishaka nabwo ndongera nsubira ibintu byose ni uburyo nababwiramo na byagiye bigenda meya nyine mbaho bivangavanga kuwa gatanu ndumva aribwo namenyanye na papa Diane nibwo twamenye kuko icyo gihe nibwo numvaga muri njyewe numvaga nubwo nari ndi muri MCB ariko numvaga nikundiye ibintu by'ubunyamakuru numvaga ari byo nkunda numva nyine kuko ku ishuri baje kuvuga bati reka tujye dushinga club noneho mu kuyishinga bayishinga njyewe